Reka banze mvuge ko imirimo yose n'uwize yanayikora atagira utwumva ari lisansi yarabuze akazi ngo yifata cyangwa numvishe ko hari imirimo itandeba ari y'abatarize kuri iki gihe winajya mbwire ngo umuntu wese wize ayakora n'akazi ako ariko kose kamutunze ariko uzi ko nkega ko ari iryo jambo ryaturutse ngo murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi uyu munsi rero uyu mwanya turemeranywa ko Imana ishoboye byose kandi itanga byose ahubwo hariho gusaba nabi. Nongeye ko guhikaza ni kuri Gorogota TV ku ijwi mwumva ni Dani. Reka tubasuhuze tubakire mu izina rya Yesu ahantu hose muherereye. Imbere ya kamera ni Brigitte Bishop. Reka dusuhuze cyane mu ikanzu y'umukara nziza iryoshye ngira ngo avuye muri saraka kanya ahari ko mbibona ngira ngo washobora kuba ari aka kanya Bishop. Ntabwo ari aka kanya bimaze iminsi ni ukuri pe ku amaso yanjye ariko rero nkabona ni aka kanya kwera ni amaso yawe ariko ntabwo ari aka kanya nuko tutaherukanaga ariko si aka kanya bagukozeho riraka pe kubera Yesu aduhuza n'abatekinisiye bazi gukora akazi kabo. Iyo nsokozo bayita ngo iki cyangwa iyo ni ibisuku ariko ndasutse ndasutse ntabwo ari ugusokoza. Moderi yitwa ngo iki? Moderi yitwa ngo iki? Ntushaka gusuka uzazanye kubwira ntuzi uzaba ushaka gusuka. Abari n'abategarugori ngira ngo bakurikira Gorogota TV no kurimba no kuberwa ngira ngo nabyo bijye bibigisha kuri Bishop ntago ari ijambo ry'Imana baha gusa ngira ngo no kuva ku micyo y'icyangwe nabyo biri mu byo muzajya mureberaho. Yarega mba mu ntego y'Abisirayeli Imana yarategetse Abisirayeli gusa neza no kwambara amazahabu no kwambara mbese babaga basa neza Abisirayeli bari babitegetswe Imana yabwiye Mose ngo njye mbwira Abisirayeli bitegure ejo nzahura nabo bagomba kumesa imyambaro yabo bakamesa niyo bakeza n'umutima wabo kugira Imana ihure nabo. Kuvuga rero mwuka wera atura mu mubiri muzima nuko biba bimeze. Bakundwa bareka twe dutangiye mbona ibisuko biryoshye cyane ari nzi ko ari iby'aka kanya ngo bimaze iminsi asukato hanyuma reka dukomeze n'ikiganiro cyacu mbere y'uko dukomeza reka nanone ariko reka nange uyu munsi nsenge. Mwami Imana yacu turagushimiye ko uri imbaraga zacu uri ubuzima bwacu udukunda urukundo ruhebuje yatumye uduha Kristo kugira ngo adupfire ku musaraba tubone ubugingo buhoraho kandi bwinshi. Ngaho bana n'imitima y'abantu bagiye gutega amatwi Bishop kandi nawe amavuta yawe akomeza mumanukire impande nye z'isi abantu bazumva iki kiganiro bazafashwe nacyo bahemburwe nacyo dusenze mu izina rya Yesu amen. Bishop rankundira uyu munsi nkuganirize cyangwa se tuha abantu ikiganiro kivuga ngo ni ukubereka abakirisitu benshi abitwa abarokore usanga igihe cyinshi amasengesho yabo ni amaganya ikindi amasengesho yabo aho kugira ngo bakore benshi ntago ari bose aho kugira ngo bakore bajya gusenga ngo Imana ibimanure Imana ibizane Imana izana imodoka Imana izana abagore Imana izana umugabo Imana izana amafaranga Imana izana amazu rimwe na rimwe babona inzu ya Bishop uko ari nziza akagenda akayisengera iminsi 40 ndashaka iyi nzu. Iyi mpamvu ni iyihe? Ni ukubera iki bakora imverisi y'ibigomba gukorwa ni iyihe mpamvu? Nkunda binshanze none uyu munsi ra abafana banjye singiye kubura ibyo mbaho uyu munsi reka se ubushize twabivuzeho
twabivuze ubushize ku kintu kijyanye nuko Imana iguha umugisha wo kujya gukora uticara ngo bikwizanire byo twari twabivuzeho ahubwo se nge na nibaza kuba kibahora bava ku wa mbere bakageza ku wa mbere ubwo bari mu rusengero ari byo basengera nyine ntibajye mu kazi nicyo akwibaza ntabwo twabaho tudakora ngo tube buriya bitiranye Imana Imana niyo mpamvu yatanze ubwenge bugari ku muntu niyo mpamvu Imana yaduhaye ibice by'umubiri kugira ngo bibuje bikore icyo bigomba gukora urumva kandi kikubeshaho ndetse kinatunganiye Imana niba yagwaye amaboko kugira ngo yakoreshe nagwaye ubwenge nukwicara nk'umuntu mukuru ugatekereza bugaturuna ubwenge bw'umuntu mukuru buraturuna bukareba ibumoso bukareba iburyo bukareba imbere bukareba inyuma ukavuga ngo nakora iki urumva ubwenge urabukoresha ubwonko urabukoresha noneho muri kwa kubukoresha hamwe no gusenga Imana Imana ikagushyigikira ukagenda ugakora kandi ikaguha umugisha mu by'ukuri ugakiranukamo no mu misaro ubonye ugakiranukamo mu nzu y'Imana warangiza Imana ikaguhera umugisha muri ibyo byose ariko ntabwo twakora ku cyarokore benshi badakora ubwo nibaza ko harimo imyumvire icya mbere cyo hari abigishijwe nabi ariyo mpamvu uyu munsi izi nyigisho turimo kuzitanga zo kugira ngo bavaho bari bari bakadutera amabuye ariko kudutera amabuye ntabwo tuzarambirwa tuzagumya tubivuge tuzabivuga kugeza igihe mu bantu harimo abantu bazagenda bumva abantu benshi bigishijwe nabi umuntu akavuga ngo njyewe narahamagawe nta kintu nzakora sibyo yabona pastoro abyukira mu rusengero we atajya ku kazi akavuga ngo kuki pastoro ari hari atajya ku kazi kandi bibiliya yemerera umushumba ko ibyo mu nzu y'Imana ari iby'umurewe n'abana b'abarewe uri umwana uva mu hatambyi urabizi ni ukuvuga ngo ruri ha rusengero arimo pastoro n'akazi Imana yamushingiye nongere nibutse abantu bavuga ngo pastoro arya amafaranga ubundi aranabyemerewe ubundi aranabyemerewe kuyarya nubwo abantu babivuga uko babishaka bakamusebya bakajya ahubwo yaba bajyaga bayatanga mu nzu y'Imana ubundi arabyemerewe kutayatanga ni nacyo cyaha ubundi ne baranera amabuye ababyumva ariko abantu bakuru mu gakiza banigishijwe neza ibyo mvuga bareta bumva ko ari ibintu biri byo kuko pastoro yemerewe kuba mu nzu y'Imana urumva agatanga iby'umwuka bakamuha iby'umubiri ubwo nimo gusobanura uburyo pastoro wari umukozi agatanga iby'umwuka wagahabwa iby'umubiri uredi ari mu kazi hariya iriya nzu y'Imana ahagazemo we ni kampani y'Imana yamuteretsemo ngo akore akazi ariyo mpamvu agomba kwakira abantu neza akabaha iby'umwuka Imana yamuhaye bakamuboneraho umugisha bamuboneraho umugisha no bakazana umugisha mu nzu y'Imana ariko noneho nkibaze se wowe mu Kristo urava ku wa mbere uri mu rusengero urasenga Mana mpa inzu ya Dani Mana mpa imodoka ya cameraman Mana ndashaka igipangu kimeze nk'icy'umuturanyi urasenga nturimo gukora ngo uzabigereho ubu Imana yabimanura se mu kirere kuko Imana ishobora byose nta n'ikiyarogoye umugambi wayo njye ndabizi cyane ko Imana ishoboye byose igira n'inzira zirenze igihumbi ariko muri kwa gushobora kw'Imana habwa Imana izahagarara hariya ngo ubone biramanutse nk'imvura byikubise hasi mu bushobozi bwayo ahubwo mu bushobozi bwayo izagucira inzira zahujya kubikura kandi ubigereho habwa ari ukuvuga ngo ndica gutya cyokora kera ku Bisiraheli boba Imana yabamanuraga manu ikanabwa ngo ntimuraze muzanarara zikabura bivuga ngo kirya gihe Imana yagaburaga Abisiraheli batarimo gukora impamvu ni iyihe bari muri struggle z'urugendo rurerure rurerure nta gihugu bari bafite cyabo bicayemo bavuga ngo ni iki ngiki navuga ngo bari mu ruzerero rero Abisiraheli Imana yagomba kubatungira muri urwo rugendo rurerure rukomeye rukakaye ruruhije kugera aho bazagera i Kanani mu gihugu cyabo basezeranyijwe
mivuga ngo rero Imana yacu iguha ubwenge ikaguha amaboko ikaguha uburyo ishobora no gukoresha n'umuntu akaguha akazi kuko ufite amaboko ugakora yakoresha umuntu ukabona capital ukagenda ugakora ariko ntabwo avuga ngo uzica muri make muri bya bindi Imana ishoboye byose harimo izo nzira zose igenda igucira kugira ngo ubashe gukora ariko ntabwo ava ku wa mbere bahasenze Remera kwa kabiri ndajya mu ryasenze Kimironko kwa gatatu ndajya mu ryasenze Gikondo kwa gatanu wacu kusenya amateraniro y'ababyeyi kwa gatandatu ndajya muri korali ku cyumwe ndagaruka mu rusengero ibyo ari byo byose nawe wagombye kumva ko imbere yawe hari ukuryara kuba hari ibintu byose hari n'umuryango uyoboye ni byiza ntabwo turwanya gusenga gusenga ni iby'agaciro ubushize nabivuze ko gusenga ari imibereho ariko gusenga biri mu murongo bitari mu bupfapfa yaje mu bupfapfa Imana ikona nk'umwana rega rero abandi Imana ibona nk'abantu bacyambaye pampa uvuze kuri icyo kintu nibuka ko hari gihe abantu bakunze kujya gusenga mu butayu mu buvumo agatwara ibiba by'inturusi inturusi z'abantu ugasanga zahabwiriye ati ndi gusaba amafaranga umwaka wa mbere ugashira ibiri itanu igashira icumi igashira igihe yahereye asaba ya mafaranga buri munsi yirirwa ati mumanuke amakofi hejuru mugire gute amafaranga yaza dore ko dufite n'abashumba nabo bayigisha gucyo ngo Imana imanura amafaranga aba bantu ubuzima bwabo bukarinda ubona buri kugenda buba bubi mu by'ukuri iki kintu mugomba kugitandukanya gute cyo kumenya uburyo Imana itangamo amafaranga araho ntari bugendanemo nawe wundi ndabanza mvuge ngo kwizera niki kwizera no kwizera ibyo utabona kwizera no kurema mu mwuka ibitaremeka kandi bikaremeka ibyo ni uburyo bw'umukristo uwo muntu wizere muri ubushize twabivuze ko nta nabisobanuye cyane kandi mbibisobanure ibyo sinabisobanuye uwo muntu ufite bya bibabi akabyizeramo amafaranga Imana yayarema mu kwizera muri we ariko izayarema ite nuko azaba afite icyakora uruvuka bimeze azaba afite icyakora cyangwa afite ubundi buryo zindi roveni anyuramo akaba yabasha kuyabona akaba yangana nuko yizeye muri bya bintu yaremye imbere ye ariko ntabwo yakucangwa arema ibyatsi gutya ngo yicara abisenya munsi wa byatsi wevamo amafaranga wa byatsi wevamo amafaranga ibyo ntabwo bishoboka ibyatsi ntabwo byavamo amafaranga ahubwo kwizera kwafashe biriya byatsi byinshi akavuga ngo bishobora kuboneka amafaranga ni uburyo bwo kuyakorera igakorera muri kwa kwizera ko kuyakoreka muhangana nayo yasabye example ngiye ndimo gusaba ibihumbi icumi n'urugero sibyo shobora guhaguruka nkajya gusenga nkavuga Mana ndashaka undemera ibihumbi icumi nkavayo nkajya mu kazi sibyo muri ka kazi kuko Imana yambwiye ngo nzerekeza ibiganza zose zampa umugisha nkaba nagakuramo ibihumbi icumi bikaba bihwanye n'ukwizera kw'icyo nasabye muri bya bindi ariko ntabwo ari ukwicara ngo urebe ibibabi ngo Mana ngo wabibabiwe ngo ufame amafaranga ni maje se ketse uri maje cyangwa ukina akazungu ntabwo bishoboka ibyo urema mu kwizera bizasohorera mu kazi urimo gukora bizasohorera mu mirimo y'amaboko ibyo wizeye muri we bizasohorera mu mirimo y'amaboko Imana izakora mu mirimo y'amaboko aha hantu twakura abarokore benshi cyane barimo bagikizwa ari bato bigishijwe gutyo tubasobanuye ngo ibyo bizera bizasohorera mu mirimo y'amaboko kwizera ni ingenzi ariko iyo hariho gukora biraza bigahuriramo neza Imana igakora cyane hanyuma muri iki kintu ni gute gukora umuntu afite n'umukirisitu ntiyize ariko ari gusaba Imana akazi ni ngombwa ko azajya gusaba Imana akazi cyangwa azajya ahangana n'ubushobozi bwe bw'uko atize kujya gusaba akazi kuko hano hari imirimo y'abantu bakora kandi batiriwe bajya mu maofisi
ubu ni ngombwa agiye guhaguruka agiye gufata imisi itatu agiye gusaba Imana akazi cyangwa zajya hari akazi kugasaba reka banze mvuge ko imirimo yose n'uwize yanayikora atagira utwumva ari lisansi yarabuze akazi ngo yifata cyangwa numvishe ko hari imirimo itandeba ari y'abatarize kuri iki gihe winajya mbwire ngo umuntu wese wize ayakora n'akazi ako ariko kose kamutunze apfa kubona ari akazi kamutunze none tugaruka muri koti yo gusengera rero ako kazi ibinini n'ibito n'Imana bitanga ibintu byose mu mana urabisaba ahubwo ukajya ubanza muri teori ukajya muri pratique ubundi Imana ikorana na teori ukajya wamara kujya muri pratique ikaguhera yo mugisha uyu munsi aravuga ati sinize ari kuri Imana ifite amaboko uri Imana yangirira neza uri Imana ifite aho yanyuza no kugira ngo abone uwo akorera ubujardinier se akorera jardin umujardinier birasaba ko ahaguruka akajya kugashaka gasakaguruka akajya kugashaka ariko ijambo ry'Imana rirambira ngo munyikoreze ingendo zanyu zose nzazisohoza amahoro yagombye rwa rugenda agiye gusaba amakazi narwikoreza Uwiteka azamubera amaso azamugenda imbere uyu muntu rwose usengera akazi ntabwo namutera amabuye ahubwo ndatera amabuye uwicaye agasengera atajya kugashaka hazamusanga mu rugo nta muntu uzaza nkakomanga ngo ngo mwaramutse hano muri urugo ngo hano hari umuntu ushaka akazi wapi ahubwo uzagenda kubwo igikundiro Imana yagusize kubwo uko Imana yakuyoboye yagutunze inkoni y'umugisha nugenda bakagushya icyo nicyo nibazaga kuko hari igihe umuntu agenda kicara ati Imana uzampakaza Imana uzampakaza akaryama akize yarayobye yarayobye cyangwa se n'umwana urimo kunywa kigozi mu mana akwiye kugira abashumba bakamwegera bakamubaza ati se bite ko uhora mu rusengero bimeze bite ufite byifuzo cyangwa akabivuga bakabisenyuka bakamwambwira ati jya gushaka akazi riga buriya ariko buruzi ko ntawe uburi cyakora riga ntawe uburi cyakora akazi karabuze ariko ahubwo habuza ko bashaka ako bashaka niko babuze ariko akudashaka karahari kudashaka karahari birasaba kugira ngo ahubwo tubwire Imana idukore ku bwonko mu bitekerezo itwerekaho tugomba kwerekera kugira ngo tubashe kubona mugisha w'imirimo y'amaboko yacu biragaragara kuko hari n'abandi bantu babatenda gusenga bagasengera n'akazi katari reka mbyite kadahwanye n'imirimo yako nibaza ko niba urugero njyewe Dani niba ntago nzi gusoma igihugu uyu munsi biri hakeya ariko nzajya kurira kujya kuzakora akazi ko mu biro gute cyangwa ahubwo nzavuga nzajya gushaka ikiyede cyangwa njye gushaka ako kazi ko gukora iyo suku ahantu runaka uri yo gutegereza ngo Imana ngishobora byose ntansigaye numva abantu bavuga ngo Imana igitanga ikigisha n'indimi ngo abantu batarazize ngo bakajya kuzivuga ubwo rero aha naho tuharebe erigo turi gufasha abantu benshi kubera iki nanone dushobora kujya gutinda gukora kujya gusaba Imana iyo umuntu ayabyaye umwana amenya imbaraga z'icyo ashobora gukora hanyuma njyewe ngiye gusaba guterura beto kandi njyewe ntashobora gushobora guterura beto wenda naterura akajerekani kuki abakristo badashobora kumenya imbaraga zabo mu kazi kagomba gukora ahubwo bagasengera ibitazagerwaho n'ibyo batazabona kuko Imana yaravuze ngo kumurasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi ariko uzi ko nkega kari iryo jambo ryaturutse ngo murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi uyu munsi rero uyu mwanya turemeranywa ko Imana ishoboye byose kandi itanga byose ahubwo hariho gusaba nabi gusa sinibaza ko ushobora kuba utazi gusoma no kwandika ngo wifuze gusaba akazi ko muri ofisi none tuzare muri ofisi bazi kujya utazi Imana ni igitangaza izamuha kwandika imuhe no kuvuga icyongereza ibyo bintu se wasaba akazi ko muri ofisi utaranabona ko wabashije kubimenya ngo uvuge uti ahandi nta nubwo muri ofisi ari icyongereza no kwandika gusa biriyo hariyo n'ubumenyi hariyo n'ubumenyi bw'ibyo wize bw'ibyo ushoboye n'ibyo ujya kwaplika none se rigareka kubwire kuvuga icyongereza n'igifaransa
nta kintu kigaragara nta kintu ujya gukorayo ntago bivuga ko ibyo bikwinjizayo nese nibavuga ati turashaka umuntu wize shimi uravuga ngo mvuga icyongereza n'igifaransa nibakubwira turashaka umuntu wize gestion uravuga uti njye mvuga icyongereza n'igifaransa urumva ibyo bintara aho bihurira birahabanye rero niba hari umurokore wavuga ati njyewe rwose Imana izampa muri ofisi icyo nkunda n'abahanuzi burya baba baranabimuhana abarigize aryo ati wiri mbonye ukora muri ofisi noneho nawe natekereza ati si ofisi sinize na primeri nzayigeramo sibyo noneho nkibaza uwo muntu wicaye akavuga ati mana ndasaba akazi muri ofisi ngirira neza nkakire yabanje akibaza ko ofisi uyicayemo hari ikintu ayicaranyemo yigiye ntabwo ari ugupfa kubona abantu bayirimo ngo agenewe no kwinjira uko wiboneye sinzi indirimbo ni 51 ahari irivuga ngo munsi y'umusaraba ngo yari azi ko azinjira nk'uko abandi binjira nta rwandiko ntabwo nzi ko imbere ko numva ariko bivuga no mu biro rero ntabwo ari ugupfa kwinjira uko abandi binjira hari icyo winjirana kuba rero uvuga igifaransa n'icyongereza ntabwo biguha kujya muri ofisi yenda bashaka biterwa n'iyo ofisi bikenewe gukorwamo nta na ofisi hano ikenewe y'icyongereza n'igifaransa cyonyine mbese no kuri resepsiyo ugomba kuba ubizi ariko atari byo wize byonyine ugomba kuba hari ikindi wize ntabwo ushobora kuvuga ngo wize cyakora yenda yari izi ndimi gusa ariko kuba warabyigishijwe n'imana ntanagusaba kuba ufite diporome yabyo kuba avuga ngo yabyigishijwe n'imana azayakora muri ofisi niyamaza diporome yabyo se azabigenza ate azayikura hehe se arayifite se uwo muntu usengera gutyo bakanayimuhanura ati ngewe nzakora muri ofisi azi ko ibyo tuvuze atabifite atabyujuje ni rya jambo rivuga ngo murasenga ariko ntimusubizwe ko musaba nabi aho yahindura gusaba rero reka ntabwo mu isi tubereyeho kureshya se ibyo ntibizajye no bitera kompuregisi kandi ngo bigere no bitera kumva ko atariho ariho ntabwo abantu mu isi bareshya ntabwo abantu mu isi bavuga bimwe nta n'ubwo abantu mu isi bakora bimwe buri wese afite kategoriye kandi Imana imuheramo umugisha byanze bikunze ubyuka akaza mu gipangu kwa runaka ati nta myenda yo kumesa bakayimuha amakuvurori biki bikavuga ati turaguhembaye ngo uriya ariho ariho mu rwego rwe n'ubyuka akatsa imodoka akajya muri iyo ofisi ariho mu rwego rwe ahubwo niko gusaba neza tugahabwa kuko wamenye icyerekezo cyawe reka tubwire abarokore bene data bari barimo gusaba gutyo bamenye gusaba neza kugira ngo basubizwe wende turi no kwerekeza no ku musozo tugaruke tuvuze ku bakirisitu bagenzi bacu abalayiki inzego zitandukanye uyu mushumba we uzafata abakirisitu akabona ko wa mbere akabaha iminsi irindwi yo kwirirwamo ko wa mbere baraje bahirwe ko wa kabiri barahije bahirwe ko wa gatatu baraje bahirwe ko wa kane kugeza ku cyumweru wa muntu uhirirwa buri munsi yambonyaje buri munsi ari gutendereza ari gusirimba ari kuvuga ati Imana uzangirira neza uratabara akawa kabonye Imana hindura ibyanze gwe muri moto nk'iyo ngiyo arambonaho yibaza ko uwo mukirisitu arya ate yambara ate anywa ate yishyura inzu gute kubera iki muri cya gihe cyo kuba yabasha guhora amugumisha amubona mu maso ye ko aza gusenga buri munsi akamubona ko ari umukristo wagandutse kuba cyadashobora kumubwira ko agomba no kumenya kujya gushaka isi kuki atamuhamagara ati ariko kumubona hano gutya buri gihe ubaho gute bigenda gute ejo kugira ngo ejo atazaza hakazaba igitutsi hamwe ku itorero ndetse no ku mushumba ngira ngo ahari mu gihe cya none nta n'ubwo ibyo bigihari nibaza ko nta materaniro akirirwamo bimeze gutyo ariko byahozeho ngira ngo niyo mpamvu bitakiriho ariko biramutse binariho umushumba yahindura porogaramu y'amateraniro byose biremera agashyira ku materaniro ya nimugoroba abantu bavuye ku kazi birabishoboka
kandi haramutse haruwa uzakirirwamo kwa n'igihe ushyira amateraniro ku mugoroba bajya kubona ukuntu hari uwiriwe mutanabizi uwo muntu abakeneye ubujyanama bw'umushumba akamenya ubuzima umushumba akamenya ubuzima bwe akamenya bitumye yirirwa aho ngaho asenga akamufasha kumugira inama no kumworienta uburyo azagera ku byo arimo gusaba Imana kuko mu by'ukuri twemeranywe ko Imana ari ifite byose mu biganza byayo yakugabira Imana yakugabira Imana yakugirira neza Imana yakuba kukubakika ijambo rimwe n'iryo ryabwiye Dawidi ngo nzongera nubaka ihema rya Dawidi ryari ryaraguye ngo ndisubize uko mbere ryari rimeze uwo muntu birashoboka pe ko ashaka kuba senyutse mu buryo bw'ubuzima atameze neza nkuko twirwa dukora no kuvugiza abandi ariko pastore akamwegereye akamugira inama akamwereka ko ashobora kujya kureba icyakora yakora ikiyede yaba umukozi mu rugo yagira ate akabifatanya no gusenga kandi nibwo azagubwa neza nibwo azabona umugisha nibwo azasenga Imana yishimye ati nubira Imana ati vovota inzariranyishe Imana nsenga ntakimariye Imana irarengana wanze gukoresha amaboko yawe naho yaguye amaboko ngo ukora akaza kari kokozo irirenganya ngo ntago yagushubije pastoro yegera uyu muntu amufashe muri mu buryo bwo kugira ngo abone ubundi buzima butandukanye n'ubwarimo bizaba byiza Reka umukunzi wa Gorogota tukubwire ngo ukomeze guhabwa umugisha ukomeze kudukurikira ndeka tujyane ku musozo w'iki kiganiro ngira ngo wumvishe inama nyinshi zitandukanye umushumba atanze ku mpande zombi aravuga ati dusabe neza tumenye uko dusaba kugira ngo duhabwe kandi atandukanije gusenga no gukora Imana isubiriza mu mirimo y'amaboko yacu reka rero tongere tumusabe yongera dusengere dusoza mu iki kiganiro singira abashomeri hari abantu benshi bashaka akazi bakadepoza bakaplayinga ye bakagenda ariko ntibikunde bacira inzira abadafite akazi nabo bagirwe neza kandi nabagafite bahabwe promotion nkamanze mvuga ngo batagafite buri akwirwa na envelope babyita ngo ne jeronere ntabwo bikigezweho kwetse ko muri kigiye byabaye niterambere nta ukirirwa na envelope ni kuri internet ariko nge namugira inama yo kuvuga ngo umubwiriza yavuze ngo igihe ni cyacyo ndiwe nafasha hasi imitekerereze yanjye sha nahinga karima gikone urakaze nakwemera nka nagahinga gashyiramo kano utimwe gashyiramo ipinari gashyiramo kimwe cyose kimwe sha nkemera bakajya baza kuzihaha n'iwanjye muri ka karima gikoni ari n'igiye uba udafite ubwo butaka bagashyira no mu mifuka n'ibiki byose bitaka bakarunda akajya nkemera abantu bakaza bakazigura iwanjye ariko sinirwe muri jeromere kuko muri iyi minsi kugira ngo bizaguhire biragoye ni igihe kibaye ikihe kiterambere rikaze cyane hiza abantu benshi riga nuko kwa abantu babarize bose none imirimo ikaba mike ku ibitewe n'abantu bize rero nakwemera nkahinga nako karima gikoni nakwemera nkarunda itaka nkabumba amatafari basubiyemo kubakisha rukarakara zaremewe ubu ngubu abantu bazubakisha yakwemera nkarundi itaka nkaribumba nkayagurisha bakampemba bakayagura ubwo ndimo kubigira imishinga urumva ibyo ni ibintu nakwemera nkakora by'imirimo iciriritse sibyo hakugira nirirwe muri jeroneri ndi kwa noteri ndimo gutanga nayo ntafite sibyo bivuga mu yandi magambo rengo reka mbasengera ahubwo Imana yagura ubwenge bwabo kugira ngo babashe kubona icyo bakora batareba kubafite batareba aho bajya gusaba ahubwo Imana bakore ku bwenge kugira ngo abashe kugira icyo akora mu kivuye mu mitekerereze ye Imana ishoboye byose Imana itabeshya n'umunsi n'umwe Imana yaremye umwana w'umuntu kandi mukunze
Imana igira neza mu buryo butandukanye, Imana ifite inzira nyinshi mu biganza byayo, kandi turagushimye kwa turinze ukatugirira neza, nsabiye umugisha abantu bakurikirana Gorogota TV bagakora sabone bakagira bate abo bose ndabasengeye, abakunzi ba Brigitte ndabasengeye, bari ku migabane yose barimo no Afrika ndetse n'igihugu cyacu cy'u Rwanda, abo bose ndabasengeye ibyo barimo nibihabwa umugisha, kandi Uwiteka bakomereza amaboko ntibatenewukirwe, kandi Uwiteka Imana nyiribihe abaguriye imbago zabo zose. Sengerera abantu umunsi wa none bakeneye kugira icyo babasha gukora, Uwiteka Imana iburyo ni wososo abashe kubona icyo basha gutekereza cyabo bagomba gukora. Ndagushimye rero mukabura nabagati muri twe, kandi cyo kibi cyabimwe izina rya Kristo. Amen.